birababaza cyane iyo wumvise umuntu wari ukiri muto by'umwihariko umuntu uzi inzu ku yindi ukumva ngo yitabye Imana benshi kubyizera birabananira reka ngire nti urupfu subiremo mvuge nti urupfu biravugwa ngo twese ni igikombe cyangwa ni isahani twese tuzariraho twese tugomba gusogongera kuri icyo gikombe gusa urupfu rushengura imitima yacu amarira agatemba ku matama iyo twabuze abacu twabyirukanye abacu dukora n'akazi ka buri munsi bagenda nta nkuru nziza nzanye uretse kukubwira uyu mwana yari afite imyaka 23 gusa yitwa Eritier Nitegeka Eritier yaramaze imyaka iminsi ishyika kuri 5 abonye akazi kuri RC Rusizi Yirusizi ishami ry'abaturage rya Arabie Eritier yari umwana ukiri muto ufite imbere heza yaramaze imyaka iminsi 5 mu kazi ka Radio Rusizi atwara abakozi bayo muri iki gitondo impanuka imwambo y'ubuzima gitondo cyo ku itariki ya 20 uyu mwaka wa 2023 ukwezi kwa 8 cyangwa kanama ku mwambo yabo abamukunda kanyaboneka na makuru abatari meza njya gutangira nababwiye ko nta nkuru nziza mbazanira uretse iyo kubabwira ko urupfu ari igikombe twese tuzasogongeraho uko wabumeze kose nyaboneka ikizima n'ukwiyeza ukitunganya bivugwa ko muri iyi mpanuka bari mu modoka ya Mahindra barimo ari 5 ndetse muri iyi modoka hakaba hapfuyemo abantu 2 uyu musore eritse ndetse n'undi mukobwa utaramenyekana izina bose hari mu gitondo cyo kwa bajyaga mu kazi hapfuyemo 2 abandi nabo barakomere kuko ubibona imodoka yabakase pe yaboneka amakuru atari meza abantu rero bari Irusizi uyu Eritier araza kubashyingurwa uyu munsi gahunda rero yo guherekeza Nitegeka Eritier tariki ya 21 uku kwezi kwa 8 uyu mwaka 2023 iteye irya sambiri za mu gitondo no gufata umurambo mu bitoro bya Gihundwe naho 3 z'igitondo no gusezera nyakwigenda mu rugo rwa Aniseti kukadashya 5 ni misa muri chapelle ya Marie Reine ka Catholique naho 7 ni gushyingura mu irimbi rya Gihundwe Catholique 9 hakaba gukaraba muri sale ya Saint Bruno yaboneka uwiteka amutuze mu biganza bye uwiteka amwakire mu bayo ajye babwira ko nyaboneka buriya umubyeyi yumvise ngo umwana we yitabye Imana ni ibintu biba bitoroshye ni ibintu benshi kubyumva akenshi ababyeyi benshi ari n'igihe bajya muri koma akayoberwa ibimubayeho akavuga ati se nyaboneka ibi ni ibiki biri kumbaho mana yanjye reka abari hafi by'umwihariko umuryango mugari w'abanyamakuru bakorera hano kuri Radio Rusizi abantu bari bazi uyu muvandimwe hano mu karere ka Rusizi aramaze iminsi 5 yonyine abonye aka kazi ko gutwara abanyamakuru yaboneka reka twihanganisha uyu muryango ndetse n'abandi bavandimwe be gukomeza kwihangana ndetse na papa wiwe gukomeza kwihangana ku isi n'urugendo kizima ni ukweza imirimo yawe ukeza inzira zawe kugira ngo kuri wa munsi w'urubanza ubwo tuzaba turi imbere ya data
uzahacewe nyereka icyo twifuriza iritsiye no guteka ijabiro kwa jambo natwe niyo nzira tuzahamusanga tuzasange ari igishitsi imbere ya data wa twese yicaye iburyo bwayo nge nitwa Karima niyo mazina yanjye iyi ni Karima Info kora subscribe nicyo nyaboneka nicyo mbisabira kugira ngo tujye tubona andi map update agiye atandukanye ciao ciao mugire ubuzima.